Dore makuru ajyanye n'ububanyi n'amahanga aho Perezida wa Pologne Andrzej Duda na Madamu we Agata Kornhaus Duda bari mu Rwanda aho baje mu ruzinduko rw'akazi rw'iminsi itatu ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali bakiriwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Dr. Vincent Biruta. Perezida wa Pologne akaba azagirana ibiganiro na mugenzi we w'u Rwanda Paul Kagame ndetse hakazasinywa n'amasezerano y'ubufatanye hagati y'ibihugu byombi. Uyu mukuru w'igihugu cya Pologne na madamu we bazasura kandi urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali ruri ku Gisozi, bakazasura kandi uruganda rwa Luna Smelter rushongesha agasegereti, nyuma bakazakirwa ku meza na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame na madamu Jeannette Kagame. Ni mu gihe kandi tariki ya 8 Gashyantare Perezida Andrzej Duda azajya i Kibeho aho azasura ingoro ya Bikira Mariya nyina wa Jambo, nyuma akazasura n'ikigo cy'abana bafite ubumuga bwo kutabona kiri aho i Kibeho.